Amazina ni kamini Joshua nk'ibisanzwe murakaza neza muri Amazina ni kamini Joshua nk'ibisanzwe murakaza neza muri The Josh Challenge y'uno munsi ngubutse nyamuneka niba ugukunda gukikanwa nayo kuri cast wanyarukira kuri B-Media TV ugakora subscribe. Challenge y'uno munsi ni iyi. Dukure mu muhanda turi mu gihugu kirimo n'inganda zizikora. Izo nzoga zirasora. Kandi iyo misoro igirira igihugu akamara. Abazinywa barazinywa. Hanyuma imisoro y'izo nzoga yubatse igikorwa remezo. Wareka kukijyamo ngo ni inzoga. Uzacyubatse. Aha. Cyangwa wajya muti ni igikorwa cy'igihugu. Umuhanzi uzwi ku izina rya Theo bose babireba biravugwa ko muri no minsi ishize mu byukuri yagaragaye ari muri boutique aho yari afite icupa ry'inzoga ku ruhande nashatse kwamamaza. So abantu bakaba bavuga ko mu byukuri Theo yaba ari umusinzi, abandi bakavuga ibintu ntabwo tubyemera. Gusa igitangaje nuko byumvikana ko yari ari kumwe n'umustari bita Yaka. Ese Theo bose babireba nibyo koko wari uri kumwe na Yaka? Turi kumwe suriya uri wamubaza nge nawe turaziranye. Bagiye muri nimero ye ya telefone bagakora research basanga ngo nawe twabaho hari urabipa nundi yakavugisha ukuri uyu nago muziranye ntabwo byabura none se ko ari kubiyaka uriyo ni umurwayi umubonye wamujyana nk'indera bakamusuzuma cyangwa no mu bindi bitaro biro bintu nago byoroshye none se Theo bose babireba mu byukuri niki cyatumye unywa inzoga ikintu nanga ni ibiyobyabwenge nkuko na leta ibyanga ariko ntekereza ko inzoga zitari mu biyobyabwenge atari ikiyobyabwenge se ngiye narabyamaganye inshuro nyinshi tufatanya na polisi y'u Rwanda ntaho ndumva bavuga ngo nitugufata na primus turagufunga kandi icyapa kimanitse barimo bashyiraho ati ijana ku ijana karakonje ibyo bintu twirirwa ture none se mu by'ukuri niki gituma uzinywa waba mu kigeragezo se ku buryo utaganiza abandi ba Kristo mu by'ukuri bakaba bakugira inama iyo uri mu bibaza abantu ntibakuvugisha nta n'umuntu wayagukinga karurutega kuko abenshi baba bifuza kutanabaho utanabaho Theo ntukabeshye koko nta n'ubwo nakuryarya gusa nizere ko Theo bose babireba mu by'ukuri uzinyweye rimwe utazongera bizagera no mu kwa mbere nzatangira n'undi Pastor Julien ibi umukozi w'Imana Theo bose babireba avuga urabivugaho iki wowe nuko duterwa hanyuma se mu by'ukuri Theo bose babireba bagufata kari agafoto mu by'ukuri uri kumwe na ririya cupa tubwiza ukuri ubundi ko tubona mu by'ukuri usa nkaho wari wasize ku rwego rwo hejuru ubundi wari umaze iminsi ingahe uzinywa amajoro abiri kandi n'ubundi nakabaza atatu kuko n'ubundi namanutse nza ku rusumo nabwo naje mu modoka ya ninjoro ngaho Pastor Julien gira icyo uvuga fire none se mu by'ukuri Theo bose babireba nta kuntu wagerageza byibuze ukazivaho byaranze byaranze kandi njyewe kuba byaranze ntabwo nzi impamvu yego komana kandi wasanga mu by'ukuri warigishije n'umwana wawe kuzimwa niko mukobwa ibintu bijyanye n'inzoga kweri hari ikintu wabo biziho nange ndabizi ndigira kuri papa ibaze no kuri kw'Imana nyakubaha senateri uwize Imana Ivode ibi bintu byo kunywa inzoga urabivuga iki so ibi ngibi ndatekereza ko na bitindaho cyane nubitindaho rwose nyakuba bivugeho gake so ibyo ngibyo rero ntekereza yuko nabyo bidakwiye kuba ari imyitwarire ikwiye kuturanga kuko ntekereza ko ari ikibazo so tubaze bande babitindaho noneho ribu wanasanga ariko n'uwo mukobwa afite imyaka y'ubukure imwemerera kuba yanywa izo nzoga ndayifite watangiye kuzinywa kera se n'ubwa mbere none se mukobwa ko amakuru avugwa ku nzoga bivuga ko iyo umuntu yazinywe atangira kwivugisha indimi mu by'ukuri atanazi wowe mu by'ukuri usinda bwa mbere cyangwa igihe wasindiye mu by'ukuri ni uruhe rurimi wagerageje kuvuga kandi utanaruzi aho navugaga ngo sesa hari naho navugaga ngo violeti kesketi bu venise Theo wowe n'iki nzoga zigeze kugukorera ubu nikoreye imvune ya moto kandi bimvuga nibyo buri munsi umugore arankanda ndashyiraho za pomade ndabiri binini ngashyiraho nizo stress abantu banyohereza madamu Theo ugereranyije n'ibintu Theo wari kugenda asubiza bijyanye n'inzoga wowe urabivuga iki Theo na kandi nawe yajyaga bimbwira ngo ati ndimo babiri keka niba uri kuvuga Theo na Theo bose babireba cyangwa ndibeshye hari Theo uwiringiye imana uwo nguwo ashobora gusinda ari we tubona ubu ngubu nta kindi uwo Theo uvuga akora
uwo ngo washobora gukora bya bindi mwavuze ari byo byo gutera abagore inda ariko Theo wiringiye imana bose babireba ubundi ntiyakora ibyo ngibyo byo gutera abagore inda se none se urumva yabikora ako se uyu mudamu wa Theo kwera arifata akatubeshya kandi Theo ubwe mwenye watubwira ko mu byukuri afite abana yabyaye hanze gariga tu ntagagira abantu kandi na Theo wabyemera ko abafite njewe mwitorero abana nemeye mwitorero nabana bane hanyuma bo banyina baje hano cyangwa abo bakobwa baje hano ni babiri hari abandi bataje babiri ubwo ni bane muri rusange ni bane urarenza iki madam Theo ndumva nyine nta kundi nyine byarabaye ariko